subiza ibyo ubajijwe aho urashoboye kwisuzuza umubyeyi Mariya adufashe no gushobora ikindi kandi dushoboye uko niko kuri nzabanza gushoboka nongera gushobora kuko umwana arubwirwa akumva niyo uvuze gusoma yongeraho no kwandika niwe Rwanda rwiza rw'ejo hazaza nzabanza gushoboka nongera gushobora kuko umwana arubwirwa akumva niyo uvuze gusoma yongeraho no kwandika niwe Rwanda rwiza rw'ejo hazaza kandi dushobotse muzerekane izo ndangagaciro na kirazira ibanga ry'abanyarwanda mu kwesa imihigo imiyoborere myiza n'imibereho myiza hamwe n'ubukungu n'umutekano bizatugeza ku majyambere arambye iyi dukora n'umurava dutera imbere twiyemeje kuba intore twanze kuba irwamiko muri karabu tuhegera imihigo yewe tumaze kumenya impamvu nziza z'imihigo zidufasha kumenya ibyo twagezeho n'ibyo duteganya mbese turava ubundi tukajya he. Umuvugo umwana ushoboye kandi ushobotse niwe shingiro tumwigireho nka nyinganzo ngaruka ingendo n'amatsiko menshi nkeneye kumenya heruye inganzo maze tuganze babwira umwana ushoboye kandi ushobotse uwo ari we. Ninde ushoboye kandi ushobotse ni umuhanga ufite intego kandi rwose akayikomeza ni wowe witwa mico myiza ni mudateshuka ku ntego umwana ushoboye kandi ushobotse niwe urangwa n'imico myiza ikinyabupfura no kwiyubaha bamuzi n'imiseke igoroye gushoboka kwe ni urumuri kuri bo uwo ni ushobotse kandi ushoboye niwe udasayinda mu bandi ukora uko ashoboye ntabogame bavuga agahora kumva vuba uwagaharanira ubumwe mu bandi n'ushoboye kandi ushobotse ninagereranwa rwose uwo mwana ni igitego mu bandi bose ni ingenzi urugero rwiza ni umuhanga no mu bahanga arashoboye kandi arashobotse ibigwi byiwe biramuranga ingeso ziwe ziganza benshi ni munezero usaba bose isura yiwe iranga isano umwana ushoboye kandi ushobotse shishoza ashobora mwana w'i Rwanda niyo nzira igana ku byo wifuza ikurikize rwose ntucogore bityo inzozi zawe zizaba impamo uba umwana ushoboye kandi ushobotse shishoza ashobora shenge ishimwe shira impumu ushinga ukomere shira ubwoba ubute n'ubuhabara bityo ishingiro ry'ubumwe rishora imizi tuba abashoboye kandi bashobotse mama shenge wikica amatwi erega disi ni wowe ubwirwa n'ibibi byawe birakureba kandi rwose iba intego yawe uba umwana ushoboye kandi ushobotse umwana ushoboye kandi ushobotse iteka ushobotse ahora atuje intego yiwe ni ugutsinda no gushyira imbere urwamubyaye amaboko yiwe akayarambura kubwo gukunda cyane umurimo intego yiwe ihora iteka iyo atayigezeho ntabwo atuza bituma ahora akorana umurava kandi uwo ntabwo ajya asigana aba afite ibaka ishema n'isheja gukora neza biramuranga guca bugufi bikamuganza ikigare rwose agihungira kure ngo kitamutesha intego yiwe uwo niwe ushobotse kandi ushoboye
wifuzwa ibihe byose, ibyiza byiwe bibera bose, kuko ashimwa akundwa na bose, niwe shingiro tumwigireho, uwo niwe ushoboye kandi ushobotse. Gushoboka kwacu ni ingenzi, haba iwacu n'imahanga, aho tugenda n'aho tuba, cyane ahahurirwa na benshi, tuba abashoboye aho turi hose. Nimuze twese bana b'u Rwanda, tuba abashoboye kandi bashobotse, kubaha abato ndetse n'abakuru, ab'urungano tubabere urugero, tubeho neza mu rwa Gasabo. Uwavuga ibyiza by'uwo mwana ntiyasoza ntiyataha. Sinsoje ndasubitse, tuzasubukura ubutaha. Yari umuhanga ufite intego, umuhanzi uhanga n'ubwenge, intore ikandagirana ishema igatambukana isheja, akaba umusizi usiga bagasigara basiganuza. Ishimwe Julienne. Como